saa cyenda z'amanywa umupaka ubufunze nta ubu gishoboye kwambuka ava muri Congo cyangwa ajyayo iyo saa cyenda igeze akazi kaba karangiye bishobotse rero mwatuvugira umupaka bakongera bakawufungura ugakora Turi ku mpaka wa Petite Barrière ni mu karere ka Rovu no Megapex TV uyu munsi twamanutse mikoro mu baturage tugiye kureba abakora ubucuruzi butandukanye bukorerwa hafi ahangaha y'umupaka turebe uko bihagaze ariko uyu munsi banone turaza kwibanda cyane cyane ku bakora mu gice cyitwa amadepa aho twasanze hari amadepo menshi yatoye uruhumba ndazana umuraya atagikorerwamo ese ikibazo ni ikihe impamvu ni izihe aba bakora ubucuruzi bw'ifu zitandukanye yaba ifu y'ibigori yaba ifu ikomoka ku myumbati ariko ibyo byose kuri uyu munsi inzu zikorerwamo zirafunze zatoye musaka turaganira n'abaturage batandukanye bakora ubu bucuruzi bwambukiranya uyu mupaka cyangwa se bakora izi business hafi y'umupaka batubwire ibibazo n'imbogamizi bafite ese barifuza iki Megapex TV mu baturage ijwi ry'umuturage ndituyishime jiribere reka tutangire tugarire nabo batubwire uko bimeze azina yanjye nitwira dukunda Straton Ikibazo dufite hano kuri uyu mupaka wa Petite Barrière. Amafu twabetaga amafajya ha kujya muri Congo mu baturanyi barangije barabafungira. None dore ukuntu ureba ukuntu nabahahameze amazu barafunze imashini twarafunze twarahombye. Akazi karabuze namwe muri kubibona. Ndi kubona imiryango yose isa niyafunzwe. Ubu ngubu ni imyumbati mufite nabonye atari myinshi. Byibura se yo ibona abakiriya. Abakiriya nabo barabuze abayiguraga nyine barabahagaritse mu mupaka none ubu basigaye bagurira muri Congo. Uri umugabo? Nge ndi umugabo mfite abantu ubu ngubu ndi hira mituweli ku ishuri kandi nazaga gushaka hano nkaza nkabeta nkabetera abo bantu nkabona yo kwishyura mituweli tukabona yo kubahahira bakajya none ubu ngubu bari mu buzima bubi kwishyura makayi nawe urabibona ukuntu ibintu byabaye byarazamye. Nawe ukoresha icyuma gisya imyumbati. Eh gisimyumbati nibyo byuma dukoresha. Hanyuma ikifuzo cyawe ni ikihe? Ni iki wasaba kugira ngo ngere ukorere muri condition nziza wishimira igufavoriza igatuma aho ubuzima bwiza bwa bana bawe bakajya kwigana mituweli kabonekera kujye. Jewe ikifuzo mfite nuko mwadukorera ubuvugizi. Bakafungurira bagafungura aya mafu akongera agatambuka mu mupaka. Bakareka kujya bagurira muri Congo bakajya baza bakagurira nkuko babikoraga mbere. Nubwo ngo barabakupiye kuburyo abantu baguriraga ifu y'ubugari baturutse hakurya ntabwo bakiza bagurira ha muri Congo. Bagurira muri Congo n'abanyarwanda bayiguriraga bakajya kuyicururizayo. Barabafungiye ubu bagurira hehe muri Congo. Urumva abakongomani babona akazi kwewe akazi tukakabura kandi abanyarwanda nibo bazaga bakatugurira bakagura tukabeta bakajyana muri Congo. Hanyuma se ibijyanye no kwambuka umupaka byo muri rusange byo bihagaze bite? Ibijyanye no kwambuka umupaka byo urebye nta kibazo rwose icyo mwadukoreraho ubuvugizi ni icyo ngicyo. Urakoze cyane. Naye namwe murakoze kandi mudukorera ubuvugizi. Nge nitwa Biziyamuremye Eric. Twawe n'uhungabana kuva muri Covid. Twarahungabanye nda amafaranga tukibona nda n'igiceri. Byagenze bite? Byagenze bite no gufunga umupaka. Twe twa amafaranga twakoraga ku mupaka ariko ndakindungo ndaranga mu ndu ndaki. Hano kuri depose wo ukora iki? Nge kuri depose nge ndwaraga igare. Utwara imyumbati. Dwari imyumbati ndwari ibintu byinshi. None ngo idepo ryarafunzwe. Byose byarafunzwe ndago tucyambuka. Ni iki wasaba? Icyo nasaba ni ukudufungura umupaka tukambukira kuranga mundu tukaguhura neza. Namajeto. Namajeto nibyo. Urakoze cyane. Umunsi mwiza muzatuvugire si. Mwaba se muzatuvugira muzabishobora ra? Cyane. Muzatuvuganire. Nitwa Mukabera Jeroline. Hano ncururiza bakunda kumenya ku izina rya Mama Gadi. Nkaba ndi umucuruzi w'imyumbati. Umucuruzi w'imyumbati. Hanyuma twabasuye ariko twagize ikibazo cyo gusanga amadepo yanyu hafi ya yose yarafunze. Ikibazo kiri kubitera ni iki? Cyane cyane ikibazo tubona kirimo. Mbere igihe mwabonaga amadepo akora ari menshi abakongomani barambukaga bakaza kubigurira hano mu Rwanda. Muri iyi minsi rero umupaka ntabwo ukiboroheye gutambuka kubera ngo ibyangombwa babasaba byo kwambuka mu Rwanda
bigatuma twebwe ducururiza mu Rwanda ari twe tujyana imyumbati ubwo rero niyo mpamvu abacuruzi hano ubona abenshi barafunze abandi babishoboye bagiye gucururiza igoma mbese urebye n'icyo kibazo cyabayemo hari nabamutse bajya gukorera iyo business y'ifu y'imyumbati muri Kongo ego hari abanyarwanda bagiyeyo n'ese ubumwebwe ibyo mwacuruzaga ibyo watangaga ku munsi ndumva bishobora kuba byaragabanyutse byaragabanutse cyane byaragabanutse cyane cyane niyo mpamvu bonana muvoma hano ari nkeye hanyuma ubaye nk'usaba ubuvugizi cyangwa se icyakorwa kugira ngo yabamwebwe mu gihari mu gikanyakanya mubashe gukora ndetse nabandi wenda bafunze cyangwa se bagiye no hakurya bagaruke ni ubuhe buvugizi we wasaba ubuvugizi twasaba nuko batuvugira nubundi umupaka ukongera ukaba nkufunguye none habakongomane bakagaruka kugurira hano mu Rwanda ikindi hari amasaha yo gufunga nayo atubereye imbogamizi kuko saa 9 umupaka ubufunze zamanywa saa 9 zamanywa umupaka ubufunze nta ubugishoboye kwambuka ava muri Kongo cyangwa ajayo iyo saa 9 igeze akazi kaba karangiye bishobotse rero mwatuvugira umupaka bakongera bakawufungura ugakora nkuko wakoraga mbere ubuhahirane bukongera bukoroha hanyuma se mu gitondo bwo mwatangiye sangahe mu gitondo dutangira akazi saa 12 nibwo umupaka ufungura ase saa 9 ubu ngo saa 9 ubu rwose abantu babaje mwana bagurishije cyangwa n'umundi habari no kwambuka wenda hari n'ukuntu babigoye hakaba hari n'uwa utabasha kubakije guha urumva nyine harimo imbogamizi harimo imbogamizi ayo masaha ni kare cyane mbese nicyo gihe umuntu abatangiye no kuvuga ngo ibyashara bigiye kuza hanyuma umupaka bati birarangiye barafunze nk'ubu nawe uramutugiye hari yaho bambuka wareba umubyigano uhari abanyarwanda bagiye muri Kongo bari kurwanira gutaha usanga hari umubyigano ukomeye umuntu utasobanukiye ibintu by'umupaka yakwibaza iyo saha yashyizweho ku gice cya hano cyangwa yashyizweho ku gice yashyizweho n'igice cyo hakurya ubwo ndavuga igice cy'u Rwanda n'icya Kongo iyo saha yashyizweho n'igice cya Kongo ubwo byumvikane ko hakenewe ibiganiro ku mpande zombi kugira ngo ubuhahirane bwongere bugende neza hakenewe ibiganiro nyine Kongo ikongera ikatwemerera tugakora kugeza mu masaha y'umugoroba byibura bikagera saa 12 murakoze cyane sawa nitwa papi nkaba nkorera hano kuri Duane nambutsa mwe mu byo kuri byo umuntu ajyana muri Kongo nk'ifu y'imyumbati n'ibindi byose bibonetse niko kazi kanjye nkora ariko ngo noneho mu mupaka ibintu byarakomeye ngo kwambuka ni ingume inzara ahubwo abakongomani barayitwicishije abazarendo barate ntabwo bashaka ko tugeze hakurya ibyo kurya cyangwa buri kimwe cyose natwe ubwacu ntibashaka ko tugerayo bari kwanga abanyarwanda cyane cyane ahubwo ati iki impamvu ntabwo wamenye impamvu ni iki gusa ni umutekano wabo bwawo ku giti cyabo usanga reba biziza twe abanyarwanda twagakwiye ko ari tutazi n'ibyabo twe nitwe tubigenderamo ariko se mbere y'abazarendo twageze hano dutungurwa no kubona ama depo yose yakorerwagamo hafi ya yose afunze nibuza ahantu hari ama depo akora niki cyatumye afunga imipaka nyine na urebye kugira ngo umuntu ageze icyo ajyana hakurya nk'aba bacuruza imbogamizi zabaye mbese umupaka urafunze ntabwo twabangura afunguye neza kuko ibyinjira n'ibikeya bamwe rero bahisemo gufunga amazu bamwe bafunze amazu ari nako namwe ikitwa kazi kanyu kigabanyu pfuye ahubwo inzara yaratwishe ubu ngubu na ba boss bakinze bikorwa byabo abaza hano nabo bano babazanye ino myumbati mike hano kwiyahura nta soko dufite hakurya uri umupapa ndo umupapa abana bangahe umwana umwe meze gute mu rugo ko mbone ngenda bona nta muvumira nuko nyine nokurisha ibyatsi nta akazi karabuze kireka nimutubera ubuvugizi muka mukari tubwira na leta naye karebi natwe katwibuka kuko hano ku mupaka aho twariraga muri Kongo abakongomani ntibadushaka n'imizigo hano ba bose twakoreraga nabo bakinze amadepo ubwo rero urumva inzara iratwishe natwe batwibuka baturebeho bari cyo badukorera murakoze cyane murakoze na amakuru yawe urukundo meza nawe ukorera hano naho nakoreraga barafunze dore imijyango yombi niyanjye eh hari niho wari ufite aba bose n'ese ubu niki cyatumye bafunga ibigori buno ntago bikicyambuka hari amwacuruzaga ibigori bababwira se ko ari iki gituma bitambuka sinze ukuntu byagenze mbere yaho se twarabitaga ibintu byose bikambuka ariko buno ntago ibigori bikicyambuka murukuru mu papa se aya ndo umusiribateri ariko nawe birumvikana ko ubuzima bwawe bwahindutse bwarahindutse mbere se ko nabaga nsa neza bitewe n'akazi nabaga nakoze buno n'ubundi akazi karabuze wese ni iki wifuza ubaye urukorerwa ubuvugizi ndifuza yuko
barica ibigori bikaje byambuka tukongera tugasubira muva nk'yakera n'imyumbati byose abakongomani bakambuka ibigori tukabeta bikambuka ubuzima bwa kongera bukaza bumeze neza urakoze cyane banyutana yo nkore variste abandi umubeso wanga kuri duwane nkabambeta ubugari aba nibigori ukoresha imashini ubete yego hanyuma se ikibazo turi kumva cy'ubukene cyangwa se cyatumye aya madepo yanyu atagikora ngahinde kiri guterwa n'icyo ukorera hanga rego ubundi mbere mu myumbati twarabetaga tukabeta nk'amatoni 5 toni 10 ariko ubu ngubu ntiudufuka mifuka 3 ingahe gucyo no gutoragura tu ibintu nago bikigenda nka mbere ntago muri kwambutsa hakurya mu bigende neza wapi nago bari kwambutsa barabihagaritse kwambutsa myumbati naba nibigore hanyuma se urubaye usaba ubuvugizi kugira ngo wenda leta ikiri kikora yumvikane no ruhande rwo hakurya byo we ni iki wasaba ubuvugizi twasaba ni ukugira batwemere bongere barekura imipaka bongere babetwongere tubete nk'ibisanzwe ibintu bijye byambuka tubongere bibone agaciro tubone isoko twongere dukomeza akazi tubone amafaranga ubu ngubu ho wapi wese uri umupapa cyangwa uri umusore nti ndi umupapa ngewe ufite abana bangahe nta mwana ninagira nta mwana niyo mahirwe ufite niko navuga ariko muvuma nawe nyine ibyo winjizaga mbere ubu ntago kibibona wapi byarahindutse cyane yes ngira ngo rero mwabyumvise abaturage dis cyane batangaza bitandukanye bibagoye birimo yuko business zabo batakizikora neza cyane cyane n'amazu bakoreramo yatoye umusaka bafite imiryango bararira bafite ibibazo bitandukanye kuba uyu mpaka utagikora ariko kandi akazana ikibazo cyane nanone cyuko umutekano hiryanga utameze neza cyane uwitwa Muzarendo ngaravuze ubuha rwose ngo ntagashaka umunyarwanda ku mupaka cyangwa se ku butaka bwa Congo. Iyi ni Megapex TV ngende tuyishime ibiganiro bitandukanye byayo bizagenda bibageraho by'umwihariko ijwi ry'umuturage mikoro mu baturage iki umunsi nta tugishoreje cyao cyao dusubira ibiganiro biri imbere ariko subscribe ni ingenzi kugira ngo ibiganiro byose bibashe kukugeraho cyao cyao.